Umukobwa yanditse ku rubuga nkoranyambaga ngo abagabo bose ni ihene. Ni uko umwe mu basore babibonye ararakara, ahita amubaza ati: "None se waba wahaye papa wawe ubwatsi?" Yesu we! Muri Zimbabwe haravugwa inkuru y'ibigabo bibiri, abagabo babiri baguwe gitumo barimo gusambanya ihene. Umwe yarafashe ihene, ayifashe amaguru y'imbere, ubwo ni amaboko, hanyuma undi ari inyuma yamanuye, yatsuye ipantaro, arimo ari kuri yagapfuya yagapfuya. Ubwo nyine bahita babyumva abantu ko yagapfuya yagapfuya nyine, urumva. Umugabo aba aratashye mu ijoro kandi yasinze. Ageze mu cyumba cye, arebye mu mirambizo ahabona amaguru ane aho kubonamo abiri. Nuko aba arahubutse n'umujinya mwinshi, ahita atekereza ko umugore we yazanye undi mugabo mu buriri. Niko gufata ikibando arahondagura, bigeze aho asiga bataka, yihina mu gikoni gushaka amazi ashyushye ngo abameneho. Ageze mu gikoni asanga umugore we niho aryamye. Nuko umugore aramubwira ati: "Mukundwa wanjye, ababyeyi bawe bombi badusuye, kuko mbubaha cyane baraza mu cyumba cyacu. Nizeye ko uvuye kubasuhuza." Kugira gute? Kubasuhuza byahe? Kubahondagura ahubwo, watumye atajyana amazi ashyushye ngo yabacucagireho. Umuntu yaguze imodoka yanditseho kane gukuba kane. Ageze iwe, umwana abona ku modoka handitseho kane gukuba kane, ararakara cyane, agira ati: "Iki ni kizi ko kane gukuba kane ari 16." Ahita afata ibuye yandika kuri iyo modoka ko bihwanye na 16 cyangwa bingana na 16. Umugabo abibonye ararakara cyane, ayijyana mu igaraje, basigaho irindi range, barabisiba, arataha. Bukeye wa mwana yongeye kubibona, arongera yandikaho n'ibuye ko bingana na 16 cyangwa bihwanye na 16, afite n'uburakari burenze ubwa mbere, nibwo yabyandikanye rwose. Wa mugabo nyiri imodoka yaje kongera kubona bongeye kumwandikira ku modoka, yigira inama yo kujya kwandikishaho ko bingana na 16 kugira ngo uwo mwana atongera kubyandikishaho ibuye. Avuye mu igaraje kubikoresha, wa mwana arabibona, ahita avuga ati: "Ntubona ko cyamenya ubwenge?" Ubwo arabwira cyase kare kose se kigiraga amaki cyandika amafuti. Ahita afata ibuye yandikaho ngo: "Très bien." Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire ngenda kubwira Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga.